Urwanda rufite ibikorwa remezo byinshi, muri ibi bikorwa remezo harimo ibyubatswe kera benshi batazi uko byubatswe. Mu gihe cy'abakoroni b'Ababiligi imihanda yarubatswe, ibibuga by'indege birubakwa, byubakwa mu buretwa bukomeye bigerwaho abanyarwanda benshi bahatakarije ubuzima. Muri menya byose ya none tugiye kureba mu ibuga by'indege byubatswe mu gihe cy'abakoroni b'Ababiligi. Ibuga by'indege u Rwanda rufite kuri ubu hari ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali, ikibuga cy'indege cya Kamembe n'icya Rubavu, byose byubatswe mu bihe bimwe. Icya Kigali cyubatswe guhera mu gihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na gatandatu, hanyuma icya Kamembe na Gisenyi Rubavu bitangira kubakwa mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatatu. Ibibuga byose byubatswe mu buryo bumwe, gusa byagiye bivugururwa bigenda bitandukana, ari nako birushaho gutanga serivisi nziza. Ibibuga byose bitangira kubakwa, Ababiligi bari bayobowe na George Moretani wari guverineri wungirije wa Rwanda Urundi, batangiye gutekereza ibyo guhanga ibibuga by'indege mu Rwanda kugira ngo indege zabo zizajye zibasha kugera mu bihugu bakoronizaga biboroheye. Muri ibyo bihe batekereje ko bashyira ibibuga bakurikije ibyerekezo byaborohera kugera muri koloni zabo. Nibwo hatoranyijwe Kamembe nk'ari hagati y'u Rwanda, Burundi na Congo, hatoranywa kandi Gisenyi nk'ahegereye Congo n'u Rwanda, ndetse na Kigali Kanombe ashobora kugwa indege mpuzamahanga. Ibibuga by'indege byatangiye kubakwa mu gihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na gatandatu, haherewe ku cya Kigali Kanombe, ari nayo myaka y'intangiriro y'ikiboko n'uburetwa ku Banyarwanda, kuvuga Abanyarwanda b'igitsina gabo batangira gukora ibyo bibuga ku gahato, bakubitwa kandi batanahembwa. Bashaka kubaka ibibuga bifite ubutumburuke bwo hejuru, bityo byasabaga ko bagiye kubaka harunga ibitaka byinshi mu rwego rwo kuzamura ubutumburuke bwaho nk'uko babyifuzaga. Bitewe n'uko imashini zikoreshwa mu bwubatsi zo gusiza no gutsindagira zitari zihari, byasabye ko Abanyarwanda babikora batunda ibitaka babyikorera ku mutwe bifashishije ibitebo, bagenda babimena kugeza aho ikibuga cy'indege bifuzaga kibonekeye, kubisanza bifashishaga amasuka n'ibitiyo. Ibi byose babikoraga badahembwa, ikiboko kibari hejuru, amarira ari yose, ndetse hari n'abahasize ubuzima. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na kane, nyuma y'imyaka umunani cyubakwa, ikibuga cy'indege cya mbere mu Rwanda aricyo cya Kigali Kanombe cyaruzuye, kinagwaho indege ya mbere mu mateka y'u Rwanda. Ibindi bibuga ari by'icya Gisenyi na Kamembe byuzuye mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu n'icyenda, ari nabwo byatashywe ku mugaragaro, bikaba byo byaramaze imyaka itandatu byubakwa. Iyi niyo nkomoko y'ibibuga by'indege bitatu dufite kuri ubu mu Rwanda. Icya kane kikaba kiri kubakwa, aricyo kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera.